Ujye unywa inzoga ahantu hiyubashye, nta gusa wowe ujya mu bintu by'imiziki, bya bibafure bikagukubita mu bwonko n'ibiki, ukabyina biriya bintu binaniza iki? Kandi aribyo mba nshaka. Niyo mpamvu ugeza mu gitondo wananiwe nyine. Oya, ahubwo se mbwira ibanga ukoresha. Amafaranga ngo yarayamaze. Esther sha, Esther baranamubeshya. Esther nta mafaranga yanjye. Enda urabona Esther ashobora kumbwira ngo: "Nzovu, nkeneye nk'ibyo 10,000, bimpe." Nzovu nta Nzabikwishyura. 10,000 yabiguhera ubuntu. Neza Esther. Nzovu, tinya Imana. ubwo Urabizi. Naguhamagara nkavuga ngo ndahangamereza 10,000, ukabimereza? Nabiguha. Uhita bati: "Ngwino mu rugo." Oya. None impamvu nkubwira ngo ngwino mu rugo, hagiye mba nyafite munsi ya matora kugira ngo nyavaneyo nyaguhereze Ese n'ubundi. ntabwo wayavana ukagenda ukayabitsa kuri phone yanjye, kuri phone yawe ugahita uyanyohereza? Inzu ubu uje kuyafata mu rugo hari ikibazo? Aha. Ukabanza ukanasinya no muri jenda ko nyaguhe uzanyishyura. Navuga nti uyu munsi ngo 10,000, ugahita usinya. Ukamusinyisha. Ukashyiraho n'itariki uzamera n'itariki nyaguhereye. Bya nyabyo se? Nuko njye mfite jenda hariya mu rugo. Ku buryo utaha umugore amafaranga y'ubuntu koko adasinye? Ntabwo Nzovu yayaguha pe. Nagwa Esther, Esther ntacyo ndagwa cy'ubuntu. Ntacyo nzi. Imbere y'Imana. Cyakoze wenda tubana, wenda na wenda ashaka iki ngiki, iyo kanzu ukayingura, kandi nabwo wangura ikanzu rimwe umara amafaranga y'inkweto 15. Oya. Nta bindi. Ntukansebye. Ntabwo ari ukuntu ndagusebeje koko Nzovu. Cyo kuza Nzovu ubundi abonye umugore wenda Mbese mwiza. Mwabanye iminsi ingahe, Esther? Ukwezi. Ukwezi uvanemo iminsi 3, umwe wagiye igisentware mu rugo, bimare kabiri utasasa, biba byose mbivanyemo twabonye iminsi 27. Gute? Havuyemo iminsi 3, 3 two kuyibara. Mbese wagiye izanye utabizi? Ntabyo nzisha. Ngo abahungu bamukoramo akazi. Arambeshya ngo agiye gusura iwabo, nawe nyuma aza kwidoga ngo narindi Igisenyi. Ariko Mana. Ubura 27, ukwezi ntabwo kuzuye, ntakabeshye. Ariko Esther ubu ngubu, Esther amubanye ubu ngubu yakubaka. Kubera? Esther ari nk'igikundi yabaga afite, ariko cyane cyane ni icya mukuru we. Uwo mukuru we ni umuntu ukunda icupa kandi barakundirana. Nimba umwe abonye ikimasa agiye gukama, ahamagara undi. Yego, bakagikamira hamwe. Ngo sha, ngo mbonye ikimasa, ngo gifite amata menshi, ngo ngo tuyanywe. Sha bakagukura. Nzovu wagira kakubeshya. Bakatinya Imana ko iyo enda nk'urugero ndi kumwe nawe, uzi ko mfite amafaranga, ntihita uhamagara mukuru wawe. None se ziriya nzoga wangura zose nazimara?